Umutima w'umwungeri. Yohana igice cya 10:11. Ni njye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Ijambo ry'Imana ritubwira kuri Dawidi uko Imana yamukuye mu kuragira intama za se, ikamuha kuragira ubwoko bwayo. Kandi itoranya Dawidi umugaragu wayo, imukura mu ngo z'intama, kandi imukura mu kuragira intama zonsa, kugira ngo aragire aba Yakobo ubwoko bwayo, Abisirayeli umwandu wayo. Nuko abaragirisha umutima utunganye, abayoboza ubwenge bw'amaboko ye. Zaburi ya 78 umurongo wa 70-72. Ritubwira kandi ko Imana imutoranya hari umutima yari yamubonyemo, ari wo watumye abasha gukora ibyo ishaka. Imukuyeho ibahagurukiriza Dawidi, iramwimika iramuhamya iti, Mbonye Dawidi mwene Yesayi, umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka, azakora ibyo nshaka byose. Ibyakozwe intumwa igice cya 13 umurongo wa 22. Dawidi ni umwe mu bantu batwigisha byinshi ku buryo umutima w'umwungeri ukwiye kuba umeze. Akiragira intama za se, yaziragiranaga ishyaka ku buryo atemeraga ko agira yicwa n'inyamaswa, akemera gushyira ubuzima bwe mu kaga nk'uko yabihayemo Sawuli ubuhamya. Dawidi asubiza Sawuli ati, umugaragu wawe naragiraga intama za data, iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu zigakura umwana w'intama mu mukumbi, narahubukaga nkayikubita, nkayiyambura mu kanwa kayo, yamvumbukana nkayicakira kananwa, nkayivutagura nkayica. Samweli wa mbere igice cya 17 umurongo wa 34-35. Intare yarwanaga nazo zari intare nzima n'idubu nuko, zari intare zigifite inzara zazo n'amenyo yazo. Mu kumuvumbukana nubwo yazicaga kubw'ubuntu bw'Imana, ntitwabura gutekereza ko nazo zabaga zamurwanyije mu mbaraga zazo nyinshi, ku buryo bishoboka cyane ko umubiri we wariho inkovu z'inzara zazo. Nta gushidikanya Dawidi yari umwungeri mwiza. Imana yarebye uburyo yitangira intama za se akazirinda, ibona ko ariko azitangira ubwoko bwayo. Yarabizi ko umwungeri mwiza yitangira intama ze, kandi yarabikoraga. Iyo izo nyamaswa z'inkazi zazaga ntiyahungaga, yajyaga kurwana nazo, akemera gushyira ubuzima bwe mu kaga. Ni njye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite kandi n'intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga, isega rikazifata rikazitatanya. Kuko ari uw'ibihembo arahunga ntiyite ku ntama. Yohana igice cya 10 umurongo wa 11 kugera ku wa 13. Umutima w'umwungeri ni umutima ukunda intama kugeza ku kuba yabasha kuzitangira no kugeza ku gupfa. Uragirira ibihembo cyangwa se umucanshuro we, iyo abonye isega cyangwa intare bije, abona ibihembo bye bidahwanye no gutakaza ubuzima, akihungira. Benshi bihutira kwitwa n'abantu abungeri, cyangwa se mu mvugo imenyerewe cyane abashumba, nubwo atariyo yakabaye ikwiye mu bwoko bw'Imana, batabanje kumenya niba bafite umutima w'umwungeri nyakuri. Hari aba barigishijwe mu mashuri yashyizweho n'abantu, bagahabwa ubumenyi bwo muri yo, ariko nta mutima w'umwungeri bafite. Babasha kugera kuri byinshi bigaragarira amaso, abantu bakabita abayobozi beza, ariko ubugingo bw'intama z'Imana bukazimira ku bwinshi, kuko nta mutima w'umwungeri bafite. Bene abo kenshi isega rije barahunga, kandi iyo bashonje barazibaga, kuko ikiba mu mitima yabo ni inyungu zabo gusa n'icyubahiro cy'izina ryabo. Ubukene mubera, inzara, kuburagizwa kw'imfubyi, kuzimira kwa benshi n'ibindi bibazo byo mu mwuka no mu mubiri bibasha kuba mu itorero ry'Imana, ahanini ntibiterwa n'uko Imana itatanze ibihagije byo kwita ku bwoko bwayo, ahubwo kenshi ni ukutagira abungeri bazima babasha kubera amaso umukumbi no kuwitangira bibaye ngombwa. Ni igihe abera bakwiye kumenya ko umwungeri mwiza apfira intama ze, bakamenya ko utiteguye gupfira intama z'Imana aba atiteguye kuziragira. Utiteguye gupfira abakristo ntaba yiteguye no kubabera umuyobozi. Ibihiga intama z'Imana ni byinshi, abanzi b'itorero bazarushaho kugwira. Ni igihe dukwiye gusaba abungeri bazima bazabasha gupfira umukumbi w'Imana no kuwubera icyitegerezo cy'ikiguzi cyo kuba umwigishwa wa Kristo nyakuri, nk'uko yabivuze. Kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, kandi utita ku bugingo bwe kubwanjye no kubw'ubutumwa bwiza azabukiza. Mariko igice cya 8 umurongo wa 35. Dusenge. Mwami Yesu, hagurutsa abungeri babasha gupfira umukumbi wawe, mu izina ryawe Yesu. Amen.